ndabasuhuje ubwoko bw'Imana mu izina rya Yesu Kristo, ndetse nkomeza kubifuriza ngo umugisha w'Imana ukomeze kubana namwe muri byose. Dushimiye Imana n'ubundi yongeye kutwemereka duha uyu mwanya wo gusangira ijambo ry'Imana ritambuka mu kiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro mugezweho nanjye Ineza John. Uwiteka nahimbazwe kuko yatwitayeho ku buryo bukomeye, akongera kutwemerera ndetse akaduha uyu mwanya. Uwiteka nabihererwe icyubahiro. Reka tubanze dusenge hanyuma tuze tuganira n'ubundi ijambo ry'Imana. Turagushimiye Imana yacu dukunda, turagushimiye Imana itugirira neza. Urakoze kuko wongeye kutwemerera ukaduha uyu mwanya udasanzwe, kugira ngo twongere twumve ijambo ryawe, twongere twumve imigambi yawe myiza ifitiye ubuzima bwacu, twongere twumve icyo dushaka umukunzi mwiza. Reka n'ubundi uze ubane natwe muri kano kanya, kandi ijambo ryawe risoze icyo ritumye mu bugingo bwacu, mu mibereho yacu, byiringiro bizima. Tuve ku rwego rumwe tugere ku rundi rwego. Umwuka waraze adushoboze guhishurwa icyo wagambiriye kugana natwe mu mucunguzi mwiza. Bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana, ijambo riboneka mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo. Turasoma ibice 18, dusome n'umurongo wa 18. Arabaha amana babwira ukuri yuko ibyo muzahambira mu isi bizaba bihambiriwe mu ijuru, kandi ibyo muzahambura mu isi bizaba bihambuwe mu ijuru. Ndababwira ukuri yuko ibyo muzahambira mu isi bizaba bihambiriwe mu ijuru, kandi ibyo muzahambura mu isi bizaba bihambuwe mu ijuru. Izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro. Turi ku munsi wa kabiri wo gusenga, w'amasengesho. Umunsi wo kuba dusenga kugira ngo Imana iturengere ku bwa kino cyorezo cya COVID-19. Ni icyorezo gihangayikishije isi, kandi mpamya ko buri muntu wese yagiye agirwaho ingaruka nacyo. Turaza rero kuba dusenga Imana kugira ngo itugirire neza, kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo icyo muza ngo nimusaba muzahabwa, nimusaba muzahabwa, kandi nimukomanga muzakingurwa. Ni igihe cyo kugira ngo dusabe Imana iturengere, idukurireho ibi bihe bigoye, ibi bihe bitoroheye buri muntu uwo wese, kandi ni igihe cyo gukomangira Imana kugira ngo idukingure, yongere itugirire neza, yongere itwereka kugira neza kwayo kwinshi. Kuko mpamye neza yuko nta muntu udafite cyangwa utaragizweho ingaruka na kino cyorezo. Uyu ni umwanya wo kugira ngo twinginge Imana. Nibyo, hari inkingo zitandukanye zirimo zigenda zikorwa ku isi, ariko icyo dukwiye gushyira imbere cyane nuko abo bahanga barimo bashaka izo nkingo bagomba kuba bayobowe n'umwuka w'Imana, bagomba kuba bayobowe n'Imana kugira ngo izo nkingo nizinaboneka zizaze zuzuye gukiza kw'Imana. Imana tugire neza, Imana dufashe cyane, kuko niyo yemeye ko abo banyabwenge babaho, niyo yemeye ko ubwo buryo bwo kuzikora bubaho. Rero Imana izigaragaze kandi rwose ishyireho iherezo, hanyuma twongere dusubire mu bundi buzima busanzwe, ubuzima bwo gusenga Imana, ubuzima bwo gusubira mu mibereho isanzwe. Mbese Imana inyuranye ibihe ku buzima bwacu. Uwiteka tugire neza. Iri jambo dusomye ratubwiye ngo ndababwira ukuri yuko ibyo muzahambira mu isi bizaba bihambiriwe mu ijuru. Ibyo tuzirukana mu isi, ibyo tuzasaba dusaba Imana ko bikurwaho mu isi, ijuru rizabikuraho. Imana tugire neza. Ni umwanya wo kugira ngo twinginge Imana, dusenge Imana, kuko Bibiliya ibwira neza yuko ngo abantu b'Imana bafata umwanya bagasenga, bakaba hamwe bakinginga Imana yuko Imana izabakiriza igihugu, Imana izabakiza ibyago, Imana izabakuraho ibihe bigoye. Kandi muzi neza ko no mu gihe cy'abatubanjirije, iyo Abisirayeli bajyaga bahura n'ibihe bigoye bagasenga Imana, Imana yajyaga ibarengera, ikabatabara, ikabakiza amaboko y'ababisha babo. Kugira ngo natwe uyu munsi dusenge kugira ngo Imana idukureho bino bihe, ntabwo ari igihe cyo kugira ngo wenda twiganyire tubone ko ibintu bidashoboka, tubone ko ibintu byanze, ahubwo ni igihe cyo kugira ngo twegere Imana, hanyuma dusenge Imana idukureho bino bihe, kuko twaremwe kubw'umugambi w'Imana, twaremwe kubw'urukundo rw'Imana, turiho kugira ngo duheshe Imana icyubahiro, turiho kugira ngo tuvuge gukomera kw'Imana. Imana itugirire neza cyane. Rero ufite ubutware muri bwo gutegeka, kandi wamara gutegeka Imana igakora. Imana idufashe cyane, kuko urugo rudasanzwe mu maso y'Imana. Izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Uyu murongo urakomeza ukavuga ngo kandi ibyo muzahambura mu isi
zabihambuwe mu ijuru dukuvuga ngo n'ugusenga twaturi kinyuranyo cya bino bihe tukaturi igihe cyiza tukatura ubutsinzi tukatura gukora kw'Imana tukatura kunesha tukatura imirimo ikomeye y'Imana witeka dufashe cyane ntabwo ari igihe cyo kugira ngo twiganyire turire twihebe ahubwo ni igihe cyo kugira ngo dutegeke bino bihe bikurweho mu izina rya Yesu Kristo ibino bihe byimurwe ahongere hagaragare imbaraga z'Imana ahongere hagaragare umugisha w'Imana witeka dufashe cyane ahongere hagaragare ubutsinzi kino cyorezo cyavuye hose gihagarare mu izina rya Yesu kuko imbaraga z'Imana zifite ububasha ku kintu cyari cyo cyose kandi dufite ubushobozi ku kintu cyari cyo cyose Uwiteka adufashe cyane rero ni igihe cyo kugira ngo twinginge Imana hanyuma Imana iheshe icyubahiro ku buzima bwacu Imana tugirire neza Imana yongere idusubize bya bihe byo kongera gusabana n'Imana byo kongera gukora byo kongera gutera imbere mu buryo bwose Uwiteka adufashe cyane hari abantu benshi babuze akazi hari abantu benshi bagiye bahura n'ingaruka zitandukanye za kino cyorezo no kugira ngo rero dufate umwanya wo gusenga kugira ngo twongere dutabaze Imana yongere idutabare idusubize muri bya bihe byiza ibihe by'amashimwe ibihe by'ubutsinzi izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro ndagira ngo nkwibutse yuko gusenga ni ikintu gikomeye ni intwari ikomeye ibasha gukuraho imisozi ibasha gukuraho ibihome Imana dufashe cyane gusenga cyangwa se sengesho buri byari bivuga ngo kandi ngo ntitwibagirwe yuko aho turi hose gusenga kwacu kugera imbere y'Imana Data bivuga ko aho waba uri hose ibyo waba urimo byose ushobora gusenga ibihe byose waba urimo Imana ikagukuraho Imana ikakuremera ubutsinzi Imana ifashe cyane rero turaza kuba dusenga uyu munsi kugira ngo Imana ihagarike kino cyorezo hanyuma Imana itabare isi izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro reka dusenge n'ubundi bwira ijambo twumvise ariko n'ubundi turakomeza dusenge kugira ngo dukomeze twinginge Imana ikuro bintu kandi azi neza yuko ibintu bihe bizarangira tukongera kubona kugira neza kw'Imana tukongera kubona ubutabazi n'ubutsinzi bivuye ku Mana tukongera kubona amashimwe izina ry'Uwiteka rihimbazwe turagushimye Mana ikomeye kugira ijambo yuko ugiye kutwibutsa ko muri twe harimo ubushobozi mu kunzi mwiza yuko icyo tuzahambira mu isi ijuru rizagihambira kandi icyo tuzahambura mu isi mu kunzi mwiza uzadushyigikira byiringiro bizima niba mudusenze kugira ngo kuriho bino bihe bigoye mu izina rya Yesu Kristo iyi COVID turayirukanye mu isi mu izina rya Yesu turayitwikisha imbaraga z'Imana mu izina rya Yesu Kristo reka gukora kw'Imana kugaragara imirimo y'Imana igaragara ubutsinzi bugaragare mu izina rya Yesu Kristo urengera abana bawe urengera ubwoko bwawe mukunzi mwiza kugira ngo twongere tubone gushima twongere tubone guhimbaza Imana twongere kubone twongere tubone mukunzi mwiza amahoro yuzuye isi ibyiringiro bizima mu kimbo cy'amarira mu kimbo cy'ubwihebe mu kimbo cyo kwiganyira mukunzi mwiza hagaragaye ubutabazi n'ubutsinzi by'Imana urakoze ndagushimiye kubyumvise kandi niziye kubikoze mu cyunguzi mwiza bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo Amen. Imana ibagirire neza kandi Imana ibiteho muri byose. Mwakoze gukurikiza ikiganiro hari byiringiro ni ikiganiro byezweho nanjye. Ineza cyane umugisha w'Imana ukomeze kwanamwe muri byose kandi Imana iri kumwe natwe. Imana iri mu ruhande rwacu. Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu mubisha ntawe uyu mubisha azatsindwa mu izina rya Yesu. Twongere tubone gutabara kw'Imana kuza ku buzima bwacu. Umugisha w'Imana ukomeze ubane namwe muri byose. Shalom shalom.